nibwo shangazi wiwe yampamagaye arambwira ati wa mugore wawe yamatanye muri roge y'amatafuta. Ukumva yamatanye nta kindi natekereje, nese ntekereza nyine umuvuzi wanjye gakondo nagamye kugira ngo abashe kumfasha kuba yabamatanye. Mudushyikiremo kandi like na subscribe ku batarabikora. Imana ibaha umugisha, turabakunda cyane. Urabona ko aho turi ahangaha navuga ngo habereye amabara, aho benshi mubona abantu bahuruye ndetse muraza kwibaza ese byagenze bite. Uyu munsi rero mugiye gusobanukirwa byinshi. Tukwe n'umukobwa muramubona wari uhari byose biba cyangwa se bitangira, ugiye kudusobanurira. Tubahaye ikaze. Okay, wanyita Pauline. Byukuri ibyo bintu byabaye. Uravuga ibintu byabaye ariko hari umutebe zo gusobanukirwa utari uri ku kibuga, byagenze bite? Okay, mu byukuri hano habaye ikibazo. Ari umugore n'umugabo barasezeranye. Mu gusezerana umugabo bamubwira ko umugore wari indaya. Ukumubwira ko ari indaya, ubwo umugabo agiye mu buvuzi gakondo. Kujya mu buvuzi gakondo, ubwo umugabo umuvuzi amubwira ati ngewe nzagufatira uburyo uwo mugore wawe aguca inyuma. Mu kumuca inyuma yagiye mu buvuzi amuha imiti. Ubwo icyakurikiyeho umugore yaje guca inyuma umugabo, bajyana muri rogi. Bamaze kujya muri rogi nibwo kugenda mu kubikora nibwo guhita bamatana umugore n'umugabo. Kumatana bahamagaye umugabo araza, just mu kuza azana wa muvuzi. Uwo muvuzi yaje koko yari afite imiti gakondo, araza aramuvura, amukora byakari kumukoraho gusa, kumukoraho ubwo ngubwo baramatana. Kumatanuka umugabo yavuze ati ngiye icyo nshaka ni divorce, bakama inkwano natanze kuko bafitanye abana 3. Yes. Hanyuma benshi baraza kwibaza ikibazo gikurikira. Uwo mugabo yabwiwe n'iki kari muri iyi rogi? Niba wari ubizi yaba yahageze ateze amakuru yabwiwe nande? Okay, uburyo yabimenye, umukobwa akimura kubona yuko yamatanye yitabaje nyirasenge. Mu kwitabaza nyirasenge yaje mu kuza. Nyirasenge asanze mu by'ukuri byabaye yamatanye kandi nta kintu yakora, niko guhamagara umugabo. Umugabo yaje, umugabo akimura kuza nibwo yiteye kumwe muganga baramumatanura, nuko amakuru yatawe. Usanzwe umugore wanjye akajya mu bandi bagabo kandi nzi neza yuko ntajya mu kuzi. Uyu munsi nibwo shangazi wiwe yampamagaye arambwira ati wa mugore wawe yamatanye muri roge y'amatafuta. Ukumva yamatanye nta kindi natekereje, nese ntekereza nyine umuvuzi wanjye gakondo nagamye kugira ngo abashe kumfasha kuba yabamatanye. Gusa ikintu nagerageje kubaka ni ibijyanye n'amafaranga y'inkwano cyangwa se amafaranga amaze kumushoraho, kuko numvaga yuko amafaranga amaze gushora ari menshi cyane. Mvuga ati uko byagenda kose nanjye ngomba kumugirayo, nkavuga ati mushakire umuti kugira ngo ikimenyetso kizagaragara. Rero ndishimye kandi ndanababaye nubwo umugore wanjye ankojeje isoni, nkaba nkozwe n'isoni no mu banyarwanda bose. Gusa ukuri kugiye habona. Ngayo nguko byagenze. Hari umuvundo mwinshi abantu benshi bari bahuruye baje kureba uwo mugore wamatanye n'umusore ndetse n'uwo mugabo we ndetse n'umuvuzi. Umuvuzi Mustafa w'imyaka 41 y'amavuko yemeza ko koko ari we watumye umugore n'umusore bamatana. Ati baramamagaye bati ibibazo birabaye, abantu barafatanye. Bakimara kumamagara mpita mfata umuti wo kubamatanura, mfata moto nuko nza nirukanka mpita mbibakorera birakunda. Ati niyo umugabo nawe abishaka nari kumuha akawubatera nawe byari gukunda. Nubwo yamufatiye mu cyuho amuca inyuma akanamusaba inkwano y'amafaranga menshi avuga ko yamutakajeho, uyu mugabo yisubiye avuga ko yifuza ko uyu mugore yagaruka mu rugo agakomeza kumurerera abana kuko ngo amukunda cyane. Gusa ngo hagomba kubanza kuba inama y'umuryango ukamushyiraho amabwiriza.
ni ibintu twavuga ko bisa nk'amahano kuba byabaye, ndetse ni n'ibintu tutakifuza ko byakomeza kuba mu Rwanda rwacu ndetse no ku isi yose muri rusange. Ni ukuri mu bashakanye hakwiye kubamo kunyurwa n'uwo bashakanye, kuko iki ni icyasha ndetse n'igisebo kiba kigiye ku muryango, yaba ku bana se, ku muryango, yaba umudamu cyangwa umugabo. Ibi ngibi byabereye mu icumbi cyangwa se roji iri ahitwa Sodoma mu murenge wa Gikondo, akarere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali, kuwa 29 Nzeri 2021. Mbese ni ikintu utakifuza ko cyakomeza kubaho mu miryango y'ubu. Hakwiye kubaho kuzuzanya, kunyurwa ndetse no kubasha kubana neza, ko iyo habaye kunyurwa ibi byose ntabwo byabaho. Murakoze, mukomeze kudushyigikiramo kandi like na subscribe ku batarabikora. Imana ibahe umugisha cyane, turabakunda cyane.